Igitabo Intambara ikomeye, igice cya gatanu. Abagorozi b'itorero rya mbere, Yohani Wycliffe. Intambara yo kurwanya Bibiliya yabaye mbi cyane ku buryo hasigaye ibitabo bike bya Bibiliya, ariko Imana ntiyemeye ko umucyo w'ijambo ryayo uzima burundu. Ukuri kwayo ntikwagombaga guhishwa by'iteka ryose. Yashoboraga no guca iminyururu yari izirikiye ijambo ryayo mu mwijima, igafungura inzugi z'ibyuma zikinze inzu z'imbohe kugira ngo ishyire abagaragu bayo mu mudendezo. Mu bihugu byinshi by'i Burayi, abantu bakoreshejwe n'umwuka w'Imana bashakashatse ukuri nk'ushakashaka ubutunzi bukomeye bwahishwe. Barinzwe kandi bayobowe n'Imana ku byanditswe byera, biganaga inyota nyinshi bice by'ijambo ry'Imana. Bari biteguye kwakira umucyo wose w'ijambo ry'Imana uko byamera kose. Nubwo ibintu byose bitabahishukiye mu buryo bugaragara cyane, Imana yababashishije kurabukwa byinshi by'ukuri byari byarahishwe imyaka myinshi. Bari nk'intumwa za nyirijuru bagendagenda hirya no hino baca iminyururu y'ubuyobe n'imihango, kandi bararikira abantu bari baragizwe imbata igihe kirekire guhaguruka bakava mu buretwa bakajya mu bwigenge. Usibye mu karere k'abavuduwa gusa, ijambo ry'Imana ryari mu ndimi za gihanga zisobanukira bake gusa kuva mu myaka myinshi. Noneho igihe cyari kigeze kugira ngo abantu bo mu bihugu bitari bimwe bayibone mu ndimi zabo. Igihe cy'umwijima w'icuraburindi wari utwikiriye isi cyari kimaze kurangira. Amasaha y'umwijima yari agiye kurangira, kandi mu bihugu byinshi byasaga naho habonetse ibimenyetso by'ubucyacya. Nko mu kinyejana cya 14 mu Bwongereza hahagurutse umugabo witwaga Yohani Wycliffe, akaba yari akwiriye kwitwa inyenyeri yo mu bucyacya y'ubugorozi koko. Uwo ni we wabimbuye ubugorozi bw'itorero bitari mu Bwongereza gusa, ahubwo no mu bihugu byose bya Gikristo. Kutemera kwe kw'inyigisho z'i Roma ntikwari guteze kwibagirana. Intambara yatangije yagombaga kugira ingaruka ku mitekerereze y'abantu, itorero n'igihugu. Wycliffe yari yarabonye uburere bwo kumenya agaciro k'umudendezo, kubwe gutinya Uwiteka nibyo shingiro ry'ubwenge. Mu mashuri yigagamo yarangwagaho imico iboneye n'impano zitangaje mu bumenyi buhanitse. Yigishijwe iby'amategeko y'umubano n'iby'iyobokamana, kandi yita cyane ku kwimenyereza inyigisho zose zerekeranye no kumenya abantu. Nicyo cyatumye ibikorwa bye bishimwa cyane kubw'agaciro k'uburere yahawe mu buto bwe. Nk'umuntu w'inararibonye mu buhanga bw'icyo gihe, yashoboraga kumenya amakosa aburimo, kandi amashuri yerekeranye n'iby'amategeko n'iyobokamana yari yarize byamuteguye kumenya kurwanirira umudendezo w'abantu n'idini. Nk'uko yarashoboye gukoresha intwaro z'ijambo ry'Imana, ni nako yarashoboye gukoresha ubuhanga n'intwaro z'ibyo yigishijwe. Imbaraga z'ubuhanga bwe, ubwinshi n'uburemere bw'ibyo yize byatumaga abanzi n'abakunzi be bamwubaha. Abamwisungaga bose bamushyigikiranaga ubwuzu n'umunezero, kuko yari umwe mu bantu b'imena mu gihugu. Mu gihe yari mu mashuri, nibwo Wycliffe yatangiye kwiga ibyanditswe. Ubumenyi bw'indimi nyinshi za kera bwaheshaga abahanga muri zo kugera ku isoko y'ukuri. Abacurabwenge bari barize Bibiliya mu ndimi z'umwimerere barushagaho kumenya akamaro ko gusobanukirwa ukuri kw'ingenzi nk'impano ihishurwa nayo. Uko kuri bari barakwamamaje mu nyigisho zabo, maze ubutumwa mvajuru butuma benshi bahinduka. Mu gihe Wycliffe yaratangiye kugira inyota y'ibyanditswe, yatangiye kubyigana umwete n'imbaraga zose, byatumye agira ubuhanga mu ishuri. Kuva igihe yigiye, yumvaga mu mutima we afite icyo abura atashoboye kubona mu byo yize cyangwa ngo agikure mu nyigisho z'idini. Mu ijambo ry'Imana yabonye icyo yari yarabuze ahandi hose. Yasanzemo inama y'agakiza, Kristo amwerekwa nk'umuvugizi wenyine w'umuntu. Yasanze Roma yarayobye inzira za Bibiliya kubera inyungu z'abantu. Yiyegurira umurimo wa Kristo, kandi yiyemeza kubwira abandi ukuri yahishuriwe. Yatangiranye umurego muke no kubanza gushishoza, ariko uko yarushagaho kubona neza amakosa ya Papa, yongeraga umurego mu kwigisha birambuye amahame yo kwizera. Ubumenyi bw'ibyanditswe, ubwenge bwo gushishoza, ubwitonzi, kwitanga n'ubutwari yari afite byamuheshaga icyubahiro muri rubanda. Yari impuguke, dokteri ishoboye kandi yitanga, umubwiriza w'akataraboneka, kandi ubuzima bwe bwa buri munsi bwari mahwi n'ukuri yabwirizaga. Yerekanye ko umuyobozi w'idini ari we waciye ibyanditswe byera, asaba ko Bibiliya yakongera guhabwa agaciro kayo mu itorero. Mu gihe yabonaga ahubwo icyaha gihabwa intebe mu itorero ry'i Roma, abantu benshi bazinutswe imyizerere ryigisha, bituma bakirana umunezero kandi ku mugaragaro ukuri gushya bari bahishuriwe. Ariko abapadiri babibonye batyo, bagira uburakari bwinshi kuko abagorozi bahawe agaciro kubarusha. Wycliffe yari umuntu w'ubwenge bureba kure, kandi ikosa ryose yaribonaga vuba. Ahera ko ahagurukira kurwanya byimazeyo ibikorwa bidatunganye by'ubutware bw'i Roma. Mu gihe yari ashinzwe iby'iyobokamana ibwami, yarwanije itegeko risaba umwami w'Ubwongereza gutanga umusoro kwa Papa,
arirwanya avuga ko kwishyira hejuru papa yihaye muri icyo gihe binyuranyije n'ijambo ry'Imana. Amategeko ya papa mu gihugu cy'Ubwongereza yari yarazinutswe ku buryo inyigisho za Wycliffe zahinduye ibitekerezo by'abategetsi bakuru benshi mu gihugu. Umwami n'ibyegera bye bahera ko bafataniriza hamwe kwanga gutanga imisoro yasabwaga na papa. Ibyo byateye ipfunwe cyane kwishyira hejuru k'ubutegetsi bwa papa. Undi muco mubi umugorozi Wycliffe yarwanyije igihe kirekire akoresheje imbaraga nyinshi n'ishyirwaho ry'ibigo by'abapadiri basabirizi. Abo basabirizi bari benshi mu Bwongereza kandi imibereho yabo yari ishujuguje igihugu. Uburezi, ubucuruzi, umuco mbonera, byose byari bihungabanijwe nabyo. Urubyiruko rwari rwarataye umuco, abanyeshuri muri za kaminuza bashorwaga muri ibyo bitekerezo bibi by'abo bapadiri ku buryo bifatanyaga nabo cyangwa bagakora ibyo babategetse. Byaratindaga benshi muri bo bakagira ubwoba byicuza bamaze kubona ko ibyo barimo byangiza ubuzima bwabo kandi bibabaza ababyeyi. Nyamara uwamaraga kugwa mu mutego wabo byari bikomeye kuwuvamo ngo asubire mu mudendezo. Ababyeyi benshi kubwo kwanga ibikorwa by'abo bapadiri bari batakemerera abana babo ngo bajye muri kaminuza zabo, bagahitamo kugumana kubwo kubarinda. Ibyo byatumaga amashuri abura abayigamo, ubujiji bubagikwira. Papa yari yarahaye abo bapadiri ubushobozi bwo kwakira abantu bicuza no kubaha imbabazi. Ibyo rero nibyo byabaye intandaro y'ibibi byose. Kugira ngo barusheho kubona byinshi, bahoraga biteguye gutanga imbabazi z'ibyaha n'iby'inkoraruguma. Abicanyi b'uburyo bwose barabasangaga, bituma ubugizi bwa nabi bwiyongera vuba. Abakene n'abarwayi bari barabaye intabwa, kuko ibyajyaga kubafasha byashyirwaga abapadiri bahoraga batemera ubukungu bwabo, nyamara barushagaho kugwiza umutungo. Inyubako zabo z'ibitangaza n'ibyo kurya bya gikungu ku meza yabo byarushagaho guhamya ubukene bwiyongera mu gihugu. Nyamara bagakomeza kubona abantu no guhabwa icyubahiro, bakemeza babasangaga ko kuyoboka ubutegetsi bwa papa, gusenga batagatifu no guha impano abapadiri ari byo basabwa gusa kugira ngo babe abanyadini bemewe, kandi ko gukiranuka muri byo bibahesha rwose umwanya mu ijuru. Abanyabwenge n'inyangamugayo zo mu gihugu bari baragerageje kwamagana amatwara y'abapadiri ntibyashoboka. Ariko Wycliffe mu bumenyi busobanukiwe n'ibyo gushukana k'umutima w'umuntu arwanya ikibi ahereye mu mizi. Avuga yeruye ko kurema ibigo by'abapadiri ubwabyo bitemewe bikwiriye kuvaho. Ibyo bitera impaka nyinshi no kurushaho gushakashaka. Uko abapadiri bagendaga bagurisha indulgensiya za papa, abantu benshi bageze ubwo bashidikanya uburyo bukoreshwa bwo kugura imbabazi amafaranga, bibaza impamvu bitaba ari ikibazo kiri hagati y'umuntu ku giti cye n'Imana nta ruhare rwa padiri. Kubwo guhisha ingeso yabo mbi yo gukunda amafaranga, abapadiri berekanaga ko bakurikiza urugero rw'Umukiza, bati Yesu n'intumwa babeshwagaho n'impano. Urwo rwitwazo rwateje akaga mu murimo wabo, kuko byatumye abantu bihutira gushakashaka ukuri mu isezerano rishya. Abo bayobozi b'i Roma baterwa ubwoba n'ingaruka z'ikinyoma cyabo. Ibitekerezo by'abantu byerekezwa mu gushakashaka ukuri itorero ryari ryaratinye guhishura. Uko Wycliffe yihutiraga gusoma Bibiliya, niko inyigisho zarushagaho kumusobanukira. Yibonera ukuntu itorero ry'i Roma ryagoretse ubutumwa bwiza bwa Kristo, atangira kwandika no gukwirakwiza inyandiko zivuguruza abapadiri, ntiyongera kwita ku kujya impaka nabo, ahubwo yerekeza abantu ku kwiga ibyigisho bya Bibiliya no gusobanukirwa n'uwayandikishije. Abigisha kuretse n'abapadiri basanzwe na papa ubwe adafite ubushobozi bwo kubabarira ibyaha, kandi ko nta muntu n'umwe ucibwa mu itorero kereka abanje kugaragaza kwigomeka ku Mana y'ibifitiye ubushobozi. Nta kundi yajyaga kurwanya gahunda iremereye ityo y'ubuyobozi bw'iby'umwuka yashyizweho na papa kandi yacengejwe mu bantu miliyoni nyinshi bagizwe imbata. Wycliffe yongera guhamagarwa ibwami mu Bwongereza kurwanya agasuzuguro n'igitugu bya papa. Amaze kugirwa uhagarariye umwami, amara imyaka ibiri mu Bubiligi, agira ibiganiro mbwirwaruhame n'intumwa za papa. Aho ahamenyanira n'abayobozi b'amadini bavuye mu Bufaransa, Italiya, Espagne, kandi agira umwanya wo kumama akajisho mu gihugu avuyemo ngo abone ibyo atari yarabonye mu gihugu cy'Ubwongereza. Aho yahigiye ibintu byinshi by'ingenzi byajyaga kumufasha cyane mu mirimo ye y'inzagihe. Mbere yaho ntabwo yari yarigeze asobanukirwa n'amabwiriza na politike y'ubupapa. Mu nyandiko z'abahagarariye Gregori yahasomye ibyerekeranye n'ubusumbane bw'abategetsi, nuko agaruka mu Bwongereza gukomeza inyigisho ze afite umwete mu buryo burambuye. Avuga ko icyitaweho i Roma cyagizwe Imana ari ubwibone n'uburyarya. Zimwe mu nyandiko yanditse avuga ibya papa n'abasoresha yashyizeho, yagize ati: baravutse abakene utwabo twajyaga kubabeshaho, amafaranga ibihumbi bakura ibwami agakoreshwa mu mihango yo kweza ibyitirirwa iby'umwuka, kandi ari ubuyobe bukabije bugendereye gukomeza kwitirirwa ubukristo. Niko kuba ubutegetsi bwacu bufite umusozi munini w'izahabu utagira undi uwukoraho,
uretse bariya basoresha bakorera umwepiskopi w'umunyagasuzuguro watwawe n'iby'isi. Uwo musozi uzashiraho kuko akomeza kuvunguraho atwara amafaranga y'igihugu ntacyo yinjizamo kitari imivumo gusa y'Imana. Nubwo iyo mvugo ye yari yeruye, Wycliffe yahereye ko atorerwa kuba umuyobozi mukuru wa Litawof. Uwo murimo ntiyarawuhawe na papa, ahubwo yagabiwe n'umwami nk'ikimenyetso cyo kumushima. Ibyo yakoraga bikwira ibwami no mu buyobozi bushimangira ibyo kwizera mu gihugu. Ahera ko ahagurukirwa n'amacumu n'inkuba biturutse ibwami. Inzandiko eshatu za papa zoherezwa mu Bwongereza kuri kaminuza, ku mwami no ku bayobozi bakuru b'idini. Zose uko ari eshatu zisaba ko hafatwa ibyemezo byihutiwe byo guhagarika umubwiriza w'ikigomeke. Ariko mbere y'izo nzandiko, abepiskopi bari bihutiye gufata icyemezo ubwabo cyo gutumira Wycliffe ngo bamucire urubanza. Babiri mu bikomangoma bikomeye by'ibwami bamuherekeza mu rukiko. Abaturage bari bazengurutse inyubako bisuka mu cyumba baciramo imanza. Abacamanza batumutwe babura icyo bakora, urubanza rurahagarikwa, umugorozi Wycliffe ashobora kwisohokera mu mahoro. Bitinze, Edward wa gatatu wari icyegera cy'ibwami, abepiskopi bari barashatse ko abakorera igikorwa cyo kurwanya umugorozi, ariko kubera ubusaza arapfa asimburwa n'uwari ushyigikiye Wycliffe. Nubwo byari bimeze bityo, urwandiko rwa papa rwashimangiraga itegeko Ubwongereza bwagombaga kubahiriza ryo gufata no gufunga unyuranyije n'inyigisho za papa. Ibyo byasobanuraga igihano cyo kubambwa. Nta gushidikanya Wycliffe yabonaga ko Roma igiye kumwihimuraho ikoresheje iryo tegeko. Ariko hari uwari warigeze abwira umukurambere Aburahamu ati, "Witinya n'ingenga bigukingira." Nanone akinga ukuboko arinda umugaragu we. Ahubwo urupfu rutunguranye ruhitana umwepiskopi wari watanze umugorozi ngo yicwe. Gregory wa 11 arapfa, urukiko rwari rushinzwe gucira urubanza Wycliffe ruraseswa. Uburinzi bw'Imana bukomeza kugaragazwa mu byakomeje kubaho byose kugira ngo umurimo w'ubugorozi utagira ikiwukoma mu nkokora mu Bwongereza. Urupfu rwa Gregory rwatumye hakurikiraho itora ry'abapapa babiri batumvikanaga. Inkuba ebyiri mu gicu kimwe, buri wese yiyumvagamo kuba nyir'ubutungane ashaka kubaho. Buri wese agaba ibitero by'abakristo ngo barwanye undi, ashyigikiza itegeko rye gucibwa kw'abataryubahiriza bose kandi asezeranira abamwumvira ibihembo bivuye mu ijuru. Ayo makimbirane agabanya cyane ubushobozi mu myitwarire y'ubupapa. Bombi buri wese yari ahugiye mu gushaka gusenya undi, nuko Wycliffe agira agahenge k'amahoro igihe runaka. Muri icyo gihe cy'impaka hagati y'abo bapapa bombi, Wycliffe abona uburyo bwo kuba yigiriye mu itorero ryo mu karere akomokamo i Latawoth. Buri wese muri abo bapapa yifurizaga undi ibyago akamwivovotera, imivu y'amaraso y'abantu irameneka kubwo kwanga kuva ku izima. Ubwicanyi no gukora ibiteye isoni byari byibasiye itorero. Muri icyo gihe, umugorozi we yabibaga anezerewe imbuto z'ukuri, atesha abantu kwerekeza amaso yabo ku bapapa, abararikira kureba Yesu wenyine nk'umwami w'amahoro. Kwitandukanya n'itorero n'umuvurungano wakurikiyeho byateguraga inzira y'ubugorozi no gutegurira abantu gusobanukirwa uko papa ateye. Wycliffe asohora inyandiko zerekeje kuri uko kwitandukanya kw'abapapa, asaba kugenzura ko abo bepiskopi bombi bashinjanye ubwabo kuba antikristu niba nta kuri guhari. Umuzimu, niko yavugaga, ntabwo yateye mu mupapa umwe gusa, ahubwo barimo bombi, kugira ngo abantu bashobore kubatsinda bombi mu izina rya Yesu. Wycliffe mu kugera ikirenge mu cy'umukiza we abwiriza ubutumwa bwiza abakene. Nk'umwigisha w'ibyiyobokamana yereka abigishwa be ukuri, bemera inyigisho ze kandi ahabwa impamyabushobozi y'ikirenga doktora mu ivugabutumwa. Mu ntara ye cyangwa paruwasi yiganiriraga n'abantu nk'inshuti n'umushumba wabo, ariko umurimo w'ingenzi yari ashinzwe mu buzima bwe wari uwo guhindura Bibiliya mu rurimi rw'Icyongereza. Mu byo yanditse bimwe yasohoye yise Ukuri n'ubusobanuro bw'ibyanditswe byera, yagaragajemo umugambi we wo gusobanura Bibiliya, yifuza ko buri muturage wo mu Bwongereza ashobora kwisomera mu rurimi rwe kavukire ibitangaza Imana yakoze. Ariko imirimo ye ikomwa mu nkokora bidatinze. Nubwo yari ataramara imyaka 60 y'ubukuru, ibyamubabazaga kenshi no kurwana n'ibibazo yatezwaga n'abanzi be bigabanya imbaraga ze asaza imburagihe. Nibwo afashwe n'indwara simusiga. Abumvise iyo nkuru mu banzi be byarabanejeje, kuko bibwiraga ko bizatuma yicuza ibyo yagiriye itorero, bahera ko bamusanga bihuta cyane ngo bumve amagambo ye yo kwicuza. Abahagarariye ibigo bine by'amadini n'abanyabwenge bane cyangwa abasenateri bose bahurira imbere y'uwo bibwiraga ko agiye gushiramo umwuka. Baramubwira bati, "Dore ugiye gupfa, emera amakosa yawe maze wicuze ibyo wadukoreye byose." Umugorozi ntiyabumbuye akanwa ke kugeza ubwo atongeye gushobora kuvuga, asaba umurwaza kumufasha kwicara
maze ahanga amaso ye abo bapadiri bari bategereje kumva ijambo rye ryo kwicuza, avugana ijwi rinini ririmo ikiniga, ijwi ryagiye kenshi rituma abo bapadiri bagira ubwoba bagahinda umushyitsi, ati sindi bupfe, ahubwo nzabaho, kandi nzavuga ubwicanyi bukomeye bw'abapadiri. Abo basenateri n'abapadiri bagwa mu rujijo, bazibiranwa n'uburakari, bahera ko basohoka. Amagambo ya Wycliffe arasohora, akomeza kubaho kugeza ubwo ashyikirije bagenzi be Bibiliya, ariyo yabaye intwari ikomeye yo kurwanya Roma, intwaro yatanzwe n'ijuru kugira ngo ibature, imurikire, kandi yigishe ubutumwa bwiza abantu. Umugorozi yari ababajwe cyane n'uburwayi bwe, yabonaga asigaje igihe gito cyo gukora, kandi yabonaga abamurwanya, ariko ijambo ry'Imana ryaramuhumurizaga agakomeza kugira ubutwari mu murimo we. Mu buhanga bwe no kubinararibonye, yari yarateguwe n'Imana ngo azayikorere uwo murimo ukomeye, ari nawo warusi yindi yose yakoze mu buzima bwe. Mu gihe abakristu barenganaga, Wycliffe yari mu buyobozi Iratawoth, akomeza umurimo we atitaye ku byaberaga hanze byahungabanyaga umudendezo w'abakristu. Umurimo yari ahugiyeho uza kurangira bwari bwo bwa mbere Bibiliya isobanuwe mu Cyongereza isohoka. Ijambo ry'Imana ryari rifunguriwe igihugu cy'Ubwongereza. Umugorozi ntiyatinya ingaruka mbi zamugeraho zose kubw'icyo gitabo, byaba igifungo cyangwa kunyongwa. Yari amaze gushyikiriza abaturage b'Abongereza umucyo utazigera uzima. Icyo gikorwa cyo kubagezaho Bibiliya cyari intambwe yindi ikomeye yo gucuma inyururu y'ubujiji n'umuco mubi, no kubabohora bakagera ku majyambere batigeze bagezweho n'intambara zikomeye barwanye. Ubuhanga bwo kugira imashini z'icapiro bwari butaraduka, umurimo wo gukora amakopi menshi ya Bibiliya waruruhije kandi ukorwa buhoro cyane. Byari by'agaciro gakomeye cyane gutunga Bibiliya. Wari umurimo ugoye cyane kuyandukura, kandi abanditsi ntibashoboraga kubona amakopi ahagije abayikeneye bose. Bamwe mu baguzi b'abakire batumizaga amakopi yose ya Bibiliya, abandi bakagura ibice byayo bimwe na bimwe. Habaga ubwo imiryango myinshi yishyira hamwe kugira ngo ishobore kwigurira Bibiliya. Uko niko byagenze kugira ngo Bibiliya ya Wycliffe ishobore kugera mu miryango myinshi yo mu gihugu. Ibyanditswe byera byakiranwa umunezero mwinshi. Byari nk'ijwi riturutse mu ijuru ngo ribwira abari baramaze igihe kirekire bashakashaka inzira y'ukuri ntibayibone, riti dore inzira, nimuyicemo. Mu mwanya w'abahuza benshi Roma yabashyiriyeho, abantu noneho basobanukirwa ko hariho Imana imwe, kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu, niwe Yesu Kristo. Nanone kwiyegereza isumba byose binyuze muri Yesu w'inzira y'ukuri, bashoboraga kumusanga nta pfunwe. Kuvugururwa mu bitekerezo byatumye abantu bava mu buhenebere batewe no kuyoborwa n'inyigisho za Papa. Wycliffe atangira ubwo yigisha inyigisho za Giprotestanti, arizo gukizwa no kwizera Kristo no kudahindurwa kw'ibyanditswe byera. Kugira ngo ashobore kwamamaza ubutumwa bwiza mu Bwongereza hose, yaremye amatsinda y'ababwiriza, abantu boroheje, bakunda ukuri, kandi bitangiye kutagira ikindi bashyira imbere cyaruta kuvuga ubutumwa. Abo bantu bagendaga ahantu hose bigisha, mu masoko, mu mayira, mu mihanda mito no mu midugudu minini. Bakwiza Bibiliya n'inyandiko za Wycliffe imihanda yose, bigirira akamaro benshi ku buryo icya kabiri cy'abaturage b'Abongereza bemeye ukuri bagira kwizera gushya. Umwaduko wa Bibiliya wateye ubwoba abayobozi bakuru b'idini, babona ko bagiye kurwana n'ufite imbaraga nyinshi kurusha Wycliffe, kandi ko intwaro bafite zidashoboye kurwana iyo ntambara. Muri ibyo bihe nta tegeko ry'igihugu ryabuzaga gutunga Bibiliya kuko itari yakabaho mu rurimi rw'igihugu. Nyuma y'aho amategeko yashyizweho kandi biba ngombwa kuyubahiriza. Ayo mategeko atarasohoka, nubwo abepiskopi bakoze iyo bwabaga barwanya ijambo ry'Imana, baruhiye ubusa kuko Bibiliya nyinshi zashoboye kugera kuri benshi. Ariko abayobozi bakuru b'idini bakomeje kugerageza gucecekesha umugorozi. Yatumiwe inshuro eshatu mu nkiko, ntibyagira icyo bitanga. Inshuro ya mbere yahamagawe na sinode, urukiko rw'abepiskopi, aregwa ko izo nyandiko zuzuye ubuyobe, kugira ngo bamucireho iteka bifashishije itegeko ry'umwami wari ukiri muto Rishari wa kabiri, ryavugaga ko umuntu wese wigisha inyigisho zaciwe akwiriye gufungwa. Wycliffe ajuririra inama nshingamategeko, arega akomeje inzego z'ubuyobozi bwa Papa mu nama y'igihugu, asaba ko hakwiriye kubaho ivugurura no gukosora amakosa itorero riregwa. Asobanura n'ubushizi bw'amanga, ibyubahiro bidakwiye n'imyitwarire ibangamiye abantu Papa yihaye. Abamurwanyaga bagwa mu rujijo. Inshuti ze n'abamushyigikiraga bose bari bamuvuyeho, bibwira ko Wycliffe ku giti cye n'intege nke z'ubusaza adahangara abategetsi b'urwo rukiko, bibwiraga ko ari bwemere gutsindwa agasaba imbabazi. Nyamara siko byagenze, ahubwo ibyegera bya Papa nibyo byakozwe n'isoni. Inama nshingamategeko imaze kunyurwa n'ubusobanuro bwa Wycliffe, ikuraho igihano yari yashyizweho cyo kwicwa,
ashobora gukomeza umurimo w'ubugorozi no kwigisha ukuri. Yongeye gutumirwa inshuro ya gatatu mu rukiko rukuru rw'idini mu bwami bw'Abongereza. Aho rero niho ibisonga bya papa byibwiraga ko ibyo Wycliffe aregwa by'ubuyobe bidashobora kugirirwa imbabazi. Aho niho bibwiraga ko byibura ubu papa buri butsindire ibikorwa by'ubugorozi bigahagarikwa. Iyo bajya gushobora kugera ku byo bibwira, Wycliffe yajyaga guhatirwa guhakana inyigisho ze, bitaba ibyo ntiyajyaga kurokoka urukiko atajyanywe mu muriro. Ariko umugorozi wari ugeze mu zabukuru, umusatsi we warabaye umweru gusa, ntiyatezuka akomera ku byo yizera. Ashyigikira byimazeyo inyigisho ze, abamuregaga bakorwa n'ikimwaro. Agira ubwo yiyibagirwa icyo ari cyo n'aho yari ari, yereka abamuteze amatwi ko uburiganya n'uburyarya bwabo bibaciraho iteka mu rukiko rw'ukuri kw'Imana ihoraho. Imbaraga y'umwuka wera ikorera mu bateraniye aho. Abamwumvaga basa n'abafashwe n'ukuboko kw'Imana, ntibashoboraga kunyeganyega. Amagambo y'umugorozi yabashegeshe imitima, bamera nk'ucumiswe n'umwambi waka umuriro. Ibirego by'ubuyobe bari bamushyizeho babyigaruraho, batangira kwitana ba mwana. Arababaza ati, bishoboka bite ko abantu nk'amwe mwakwirakwiza ibinyoma mugambiriye inyungu zanyu bwite, mukabyitirira ubuntu bw'Imana mwagize igicuruzwa? Murabona ko murwana nande? Ese ni umusaza nkanjye uri ku munwa w'imva? Reka da, ahubwo murarwana n'ukuri. Ukuri kubarusha imbaraga kandi kuzabatsinda. Amaze kuvuga ibyo, asohoka mu rukiko nta n'umwe mu banzi be utinyutse kumuhagarika. Wycliffe yari ku ndunduro y'umurimo we. Ibendera ry'ukuri yari yararwaniriye igihe kirekire ryari rigiye gukurwa mu ntoki ze. Icyari gisigaye ni ukongera guhamya ukuri, noneho akaguhamya ubuheruka i Roma. Papa ubwe niwe wafunguye inzira, kandi atarabigendereye ngo ukuri guhamirizwe mu ndiri y'ubwami bw'ikinyoma. Wycliffe aratumirwa ngo aze gusobanura iby'ubuyobe bwe mu rukiko rwa Papa i Roma. Urwo rukiko rwari rwaravushije amaraso kenshi y'abera nzirakarengane. Nuko rero Wycliffe ntiyari ayobewe urumutegereje, yari azi neza ko ahamagariwe gucibwa umutwe niba yemeye ubutumire. Nyamara ibyo ntibyatumye asubira inyuma. Yagombaga kujya i Roma iyo atabuzwa n'indwara yo kugagara ingingo, paralizi. Icyakora nubwo atashoboraga kujya i Roma ngo bamwumve, yashoboraga kuhavugira mu buryo bw'inzandiko ze, kandi nicyo yahisemo gukora. Nk'umuntu ushinzwe ubuyobozi bw'ishuri rikuru, umugorozi yandikira papa urwandiko mu cyubahiro kandi n'umutima wa Gikristo, yerekana ububi buvusha amaraso bukomoka ku bwibone no kwishyira hejuru k'ubutegetsi bw'ubupapa. Ati, ni iby'igikundiro kandi biranyuze kubona uburyo bwo kumenyesha abantu ibyo kwizera mfite, ndetse by'umwihariko kubimenyesha umwepiskopi mukuru i Roma, kuko nibwira ko ikinejeje cyane ari uko abonye ibyo nizera ko ari ukuri mu cyubahiro cye, amfasha kubihamya anezerewe, kandi ko niba uko kwizera kubonetsemo amakosa yagukosora. Ubwa mbere, niringira ko ubutumwa bwiza bwa Kristo ari isanga n'ingoyi n'amategeko y'Imana. Niringira kandi ko ubwo papa ari uhagarariye Kristo ku isi, afite kubahiriza amategeko y'Imana kurusha undi mwizera wese. Kuko kuba mukuru mu bandi bigishwa bidashingiye ku byubahiro by'isi, ahubwo bishingiye ku gukurikira Kristo uko bishoboka kose mu mico ye n'urugero rwiza yasize. Kristo yatanze urugero rw'imibereho ya gikene igihe yari kuri iyi si. Kristo yatanze urugero rw'imibereho ya gikene igihe yari kuri iyi si. Yigizaga y'ibishaka kumuha icyubahiro cy'ubutegetsi n'ibyubahiro by'isi. Ngatekereza ko nta mwizera wagombye gukurikira uwo ari we wese, nubwo yaba papa ubwe cyangwa undi mutagatifu, igihe cyose yemeje kugendera mu nzira z'umukiza Yesu Kristo. Kuko Petero n'abahungu ba Zebedayo mu gihe bishyakiraga ibyubahiro by'isi, aho gushinga ikirenge mu cya Kristo ahubwo bamukojeje isoni, nizo mpamvu tudakwiye kwigana imigirire mibi yabo. Kubw'izo mpamvu ngatanga inama ko papa yakwegura ku butegetsi bw'isi, akaburekera za leta n'abayobozi bazo, hakabaho itandukaniro n'iby'idini nk'uko Kristo n'abigishwa be babyitwayemo. Niba naranyuranyije n'imwe mu ngingo mvuze, ndemera gusaba imbabazi no gukosorwa, ndetse bibaye ngombwa ndemera no guhabwa igihano cyo gupfa. Mu mwanzuro w'urwandiko rwe agira ati, dusaba Imana ngo ikorere muri papa wacu Iribe wa gatandatu nk'uko yabitangiye, ngo ubwe n'abamwungirije bagere ikirenge mu cy'umukiza Yesu Kristo mu buzima bwe, mu mico n'imyifatire ye, bashobore kwigisha ubwoko bw'Imana mu buryo bukwiye, kandi babaho urugero rwiza bakwiriye kugenderamo. Nguko uko Wycliffe yeretse papa n'abakaridinali umutima wicishije bugufi uranga kwiyoroshya kwa Kristo, abagaragariza kimwe n'abakristo bose itandukaniro hagati y'imyifatire yabo n'imibereho ya Kristo bavuga ko bakorera. Wycliffe yari yiteguye guhara ubuzima bwe azira kuba indahemuka ku butumwa bwiza. Itorero na leta bifataniriza hamwe kumurwanya, umwami, papa n'abepiskopi bose hamwe bemeza ko akwiriye gupfa.
yabonaga ko hasigaye amezi make gusa akicwa, ariko yakomeje kuba intwari agira ati: kuki mwashakira kure uwo mwambika ikamba ho w'Imana? Nimubwiriza bibone n'abiyita abakozi b'Imana ubutumwa bwa Kristo, abarenganirizwa ibyo ntimuzababura. Mbese nkwiriye kubeshwaho no guceceka? Ntibikabeho. Ikigomba kumbaho cyose ndagitegereje. Imana ikomeza kurinda umugaragu wayo, umuntu waharaniye ukuri mu buzima bwe bwose kandi buri gihe akagarukira ku kaburembe. Ntiyagombaga kuzira urwangano gusa rw'abanzi be. Nta gihe na kimwe WYCLIFE yashatse gukiza ubugingo. Yahoraga yumva ari mu burinzi bw'umukiza gusa. Mu gihe abanzi be bari bishimiye ko bamushyikiriye rwose, ukuboko k'Uwiteka kurabamukingira. Umunsi umwe ubwo yari mu rusengero rw'i Lutterworth agiye gutanga igaburo ryera, nibwo yaguye ikinya aragagara, bidatinze ashiramo umwuka. Imana niyo yari yarahaye WYCLIFE inshingano, niyo yashyize ijambo ryayo mu kanwa ke, kandi niyo yamurindaga kugira ngo iryo jambo ribanze rigere ku bwoko bwe. Ubuzima bwe burarindwa n'imirimo akora ijya mbere kugeza ubwo urufatiro rw'umurimo ukomeye w'ubugorozi rushinga imizi. WYCLIFE yari asohotse mu mwijima w'igihe cy'imyaka yo hagati. Nta wundi muntu wigeze abaho mbere ye ngo abe intangarugero mu gikorwa cy'ubugorozi. Ishyaka ryari rimurimo ryari rimeze nk'irya Yohani Umubatiza kugira ngo arangize inshingano idasanzwe muri icyo gihe gikomeye. Ariko mu nzira y'ubugorozi yerekanaga harimo rukomatanya rw'ukuri n'ubutungane, ku buryo abagorozi badutse nyuma y'igihe cye, nubwo hari akarusho, ntibagiye kureba ibitekerezo bye. Urufatiro yashinze rwari rugari kandi rurerure. Inganzo yarwo yari inoze nta makemwa, ku buryo abamukurikiye batabonye ibyo bakosora. Uwo mwivumbagatanya w'ubugorozi WYCLIFE yatangije ugendereye kubatura imitima n'ubwenge by'abantu ngo ibihugu bigire umudendezo byavukijwe igihe kirekire n'insinzi y'i Roma. Aho niho hakomotse isoko y'imigisha imeze nk'amazi atemba y'ubuntu bw'Imana yahemboye imitima y'abantu imyaka myinshi mu kinyejana cya 14. WYCLIFE yemeye ibyanditswe byera kubwo kwizera gusa ko byahumetswe n'Imana, kandi ko ari byo rufatiro ruhagije rwo kwizera k'ukuri. Yari yarakuriye mu bitekerezo bivuga ko itorero ry'i Roma rihagarariye Imana kandi ari nyir'ubutungane. Yari yaramenyereye kumvira no kubaha inyigisho n'imigenzo bimaze imyaka ibihumbi byinshi, ariko ibyo byose abitera umugongo yiyemeza gukurikiza inyigisho z'ijambo ry'Imana. Izo nizo yerekejeho abantu ngo abe arizo bemera kandi bakurikiza mu mwanya w'itorero rivugirwamo Papa. WYCLIFE avuga ko ubuyobozi mvajuru bwemewe kandi butavuguruzwa ari ijwi ry'Imana rivugira mu ijambo ryayo. Yigisha ko Bibiliya idahishura gusa ubushake bw'Imana, ahubwo ko Umwuka Wera ari we musobanuzi, kandi ko buri muntu wese akwiriye kumenya ko ari inshingano ye kwita ku nyigisho zayo. Ubwo nibwo buryo yashoboye kuvana ibitekerezo by'abantu kuri Papa no ku itorero ry'i Roma, abakundisha ijambo ry'Imana. WYCLIFE yabaye umwe mu bagorozi bakomeye ku byerekeranye n'ubwenge, umucyo n'ibitekerezo byiza, gushikama mu kurwanira ukuri, ni bake mu bagorozi bageze ku rugero rwe. Imibereho myiza, kudasubira inyuma mu murimo yiyemeje, no kuba inyangamugayo, umukristu mbonera ufite urukundo rudahindagurika, iyo niyo mico yarangaga uwabimburiye abagorozi. Nyamara yari ameze atyo mu gihe cy'umwijima w'icuraburindi mu bwenge n'imyitwarire mibi y'abantu bariho mu gihe cye. Ubuzima bwa WYCLIFE ni icyemezo cy'ubushobozi bw'ijambo ry'Imana mu guhindura imibereho y'umuntu igatungana uko Imana ishaka. Bibiliya niyo yamugize uko yari ameze. Umwete yakoresheje mu gushaka kumenya ukuri mu byahishuwe ni icyemezo cy'uko impano z'ubwenge zikoreshejwe zigira akamaro gakomeye. Zikuza ubwenge, zihesha ubushishozi, zikuza gushyira mu gaciro. Kwizera ijambo ry'Imana ukabishyira mu bikorwa bigira imbaraga ikomeye ku mibereho no ku mico y'umuntu. Ubutungane bw'ukuri kw'ijambo ryayo, amahame ryigisha, ntafasha gusa ibitekerezo, ahubwo anatuma imbuto z'urukundo zikura. Umwigishwa w'ijambo ry'Imana rimuhesha gukomera, kwihangana, ubutwari no kwera k'umutima. Guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo, guhabaswa ubwenge. Amahame yigishijwe na WYCLIFE akomeza gukwira hose. Abayoboke be bahabwa akazina kamwitirirwa ngo WYCLIFE. Ntibigisha gusa mu Bwongereza, ahubwo bakwira imihanda yose no mu yandi mahanga bigisha kumenya ukuri. Ariko bidatinze, umugambi mubisha wo kurenganya abahangaye gufata Bibiliya nk'umuyobozi bagomba gukurikira wenyine urasohora. Abicwa bahowe ibyo bagenda basimburana. Abarwanira ukuri baracibwa, bagirirwa nabi badafite ubatabara uretse gutakira Uwiteka Nyiringabo. Mu gihe abo bagorozi batotezwaga, nta handi babonye ubuhungiro uretse muri rubanda rugufi bigishiriza mu ibanga, bihisha mu buvumo no mu bihanamanga. Nubwo akarengane kari gafite ubukana bukabije, hakomeje kuboneka abahakana imiyoborere n'inyigisho z'ubupapa batuje nta makemwa,
kandi bihanganiye imyitwarire mibi muri rusange y'abanyadini. Nk'uko abizera bo mu gihe cy'intumwa bari bameze, abantu benshi bataye ibyabo kubwo gukurikira Kristo. Abashoboraga kuguma mu ngo zabo bakiranaga umunezero abavandimwe babo bahigwa bukware bamenyeshejwe mu miryango yabo. Iyo nabo birukankanwaga, bemeraga kuba impunzi kandi bakanezezwa no kubabazwa bazira urukundo bafitiye ukuri. Abayoboke ba Papa babonye nta kindi bakora gihuje n'irari ryabo mu gihe cya Wycliffe, bumva ko nta mahoro bafite mu gihe cyose babona umurambo w'uruhukiye mu gituro. Nyuma y'inama y'abepiskopi yabereye i Constance, nyuma y'imyaka 40 y'urupfu rwa Wycliffe, yemeza itegeko ngo amagufa ye akurwe mu gituro, anatwikwe ku karubanda, ivu ryayo rijugunywe mu kagezi kari bugufi. Akageza ibyavuzwe n'umwanditsi umwe ati kajyana iryo vu muri Avoni, Avoni rijyana muri Saverine, Saverine rijyana muri Golfe, nyuma rigera mu nyanja, none iryo vu ry'amagufa ya Wycliffe ni ibendera ry'amahame yakwiriye muri iki gihe ku isi yose. Abo banzi be ntibasobanukiwe bihagije ubusobanuro bw'icyaha bakoze. Ku bw'inyigisho za Wycliffe, YOHANI Huse w'i Boheme nawe yageze ubwo yamagana amakosa menshi yakorwaga n'itorero ry'i Roma, yinjira cyo mu muryango w'abagorozi. Imbuto y'ukuri ibibwi cyo mu turere dutandukanye twa kuri. Buhereye i Boheme, ubugorozi bukwira no mu bindi bihugu. Ibitekerezo by'abantu byongera gukangurirwa ijambo ry'Imana ryari ryaribagiranye. Kuboko kw'Imana kwateguraga.